Ijambo ry'Imana rero mugiye kurigezwaho na Nyiraninda Saverina Rurambi. Iri jambo ry'Imana tubonye muri Daniel, tugiye kuribona muri Daniel 2, ukuntu Imana yeretse Daniel igishushanyo kigahagarara aribwo bwami buzakurikirana. Katugushimira Imana y'icyubahiro. Amen. Tugushimiye ubuntu n'imbabazi watugiriye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amen. Tugushimiye ukuntu ugiye kwivugira muri iyi si, ukaba utanze umuburo uheruka ukuri kw'iki gihe mu ijwi rirenga. Turagushimiye ko ubidushoboje kukuvugira, izina ryawe rishimwe. Ngaho rero imitima yose yakira iki cyigisho cyawe uyitegure kugira ngo haboneke benshi bo gukirizwa mu bwami bwawe. Turagusabye kugira ngo ari wowe wirindira ijambo ryawe, aho riranyura hose uriherekeresha umwuka wawe. Tubigusabye mu izina rya Kristo Yesu, urakoze. Amen. Umwami arota inzozi, abapfumu bananirwa kuzisobanura. Mu mwaka wa 2 umwami Nebukadinezari akiri ku ngoma yarose inzozi, nuko ahagarikwa umutima ntiyarushya agoheka. Umwami aherako ategeka ko bahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abashitsi n'abakarudaya ngo baze kubwira umwami ibyo yarose, nuko baze kumubwira inzozi nuko zisobanurwa. Nuko baza bitavye umwami. Umwami arababwira ati, narose inzozi, umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kuzimenya. Nuko abakarudaya baherako babwira umwami mu rurimi rw'urunyaramaya bati, nyagasani uhoraho iteka ryose, rotorera abagaragu bawe izo nzozi tubone uko tusobanura impamvu zazo. Nuko umwami asubiza abakarudaya ati, nazibagiwe. Nuko nimutambwira ngo muzinsobanurire, muzatemagurwa kandi ingo zanyu zizahindurwa nk'ibyavu. Ariko nimumbwira izo nzozi, nzabagororera mbahe impano n'icyubahiro cyinshi. Nuko ngaho nimumbwire izo nzozi nuko zisobanurwa. Bamusubiza ubwa 2 bati, umwami narotorere abagaragu be izo nzozi, natwe turazisobanura. Umwami arabasubiza ati, menye rwose ko mushaka kubyirengagiza, kuko mubonye ko nzibagiwe. Ariko nimutamenyesha inzozi narose, muzategekwa itegeko rimwe, kuko mwagiye umugambi wo kuza kubeshyera imbere yanjye, mukirengagiza ibyo mbabajije. Ngo buzacya bucyana ayandi, cyo ntimumbwire izo nzozi, menye uko mushobora no kuzisobanura. Nuko abakarudaya basubiriza imbere y'umwami icyarimwe bati, nta muntu n'umwe wo mu isi wabasha kumenyesha umwami iryo jambo, kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukarudaya bene iryo jambo.
icyo umwami aduhatira kiraruhije, kandi nta wundi wabasha kucyerekana imbere y'umwami keretse imana zitabana n'abafite imibiri. Nicyo cyatumye umwami abarakarira uburakari bukabije, aherako ategeka kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni bose. Nuko ingoma ijya ku nama ngo abanyabwenge bicwe. Bajya gushaka Daniyeli na bagenzi be ngo bicwe, ariko Daniyeli asubiza Ariyoki, umutware w'abasirikare barinda umwami ubwenge no kwitonda. Uwo ni we wari ugiye kwica abanyabwenge b'i Babuloni. Abaza Ariyoki umutware w'umwami ati, ni iki gitumye habaho itegeko ry'ikubagahu rivuye ku mwami? Nuko Ariyoki abisobanurira Daniyeli. Daniyeli aherako asanga umwami, amusaba umunsi ngo azamumenyeshe ibyo yabazaga. Imana ihishurira Daniyeli inzozi z'umwami. Nuko Daniyeli ajya mu nzu ye, abibwira bagenzi be Hananiya na Mishayeli na Azariya, kugira ngo binginge Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe, ngo ibagirire imbabazi, batarimburwa nk'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Nuko ibyo byahishwe bihishurirwa Daniyeli mu nzozi yarose nijoro, maze Daniyeli ashima Imana yo mu ijuru, ati izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Niyo inyuranya ibihe n'imyaka, niyo yimura abami ikimika abandi, igaha abanyabwenge ubwenge, n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya, kandi ihishura ibihishwe by'abatagerwa. Izi ni ibyo mu mwijima, umucyo ubana nayo. Ndagushimye ndaguhimbaza, wowe Mana ya ba sogokuruza, umpaye ubwenge n'ubushobozi, unsobanuriye ibyo twagusabye, kuko utamenyesheje iby'umwami ashaka. Nuko Daniyeli ajya kwa Ariyoki, wari wategetswe n'umwami kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni, amubwira atya ati, nturimbure abanyabwenge b'i Babuloni, ahubwo unshyire umwami, musobanurire ibyo ashaka. Daniyeli asobanurira umwami inzozi ze. Nuko Ariyoki arihuta ajyana Daniyeli ku mwami, aramubwira ati, mwami, umugabo wo mu bantu b'abanyagano b'Abayuda arabwira umwami inzozi ze. Umwami ahindukirira Daniyeli wahimbwe Beluteshazari, aramubaza ati, mbega urambwira inzozi neretswe n'icyo zisobanura? Daniyeli asubiza umwami ati, ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga nta banyabwenge babasha kubimenyesha umwami, cyangwa abapfumu, cyangwa abakonikoni, cyangwa abacunnyi, ariko mu ijuru
hari Imana ihishura ibihishwe kandi niyo yeretse umwami Nebukadineza ibizaba mu bihe bizaza. Inzozi n'ibyo werekewe ku gisasiro n'iby'ibi. Nuko ibyawe Nyagasani watekerezaga uryamye ibizaba mu gihe kizaza, ihishura ibihishwe niyo yakubwiye ibizaba. Kandi njyewe ubwanjye ibyo bihishwe sinabihishuriwe nuko ndi umunyabwenge kuruta umuntu wese ari uriho, ahubwo ni ukugira ngo umwami amenyeshwe iby'inzozi ze, amenye n'ibyo umutima we wibwira. Nuko Nyagasani wabonye igishushanyo kinini, kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane, kirabagirana cyane, cyari kiguhagaze imbere, kandi ishusho yacyo ikaba yari iteye ubwoba. Nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari izahabu nziza, kandi igituza cyacyo n'amaboko yacyo byari ifeza, inda n'ibibero byacyo byari imiringa, amaguru yacyo yari ibyuma, n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ikibumba. Urabyitegereza ugeze aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'ibyuma n'ibumba, rirabimenagura. Nuko icyuma n'ibumba n'umuringa n'ifeza n'izahabu bihera ko bimenagurikira rimwe, bihinduka nk'umurama w'aho bahurira mu cyi, bitumurwa n'umuyaga, ntibyagira ishyikizo. Maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini, rirangiza isi yose. Nuko izo nizo nzozi, kandi turasobanura impamvu zazo. Ab'imbere y'umwami, nuko wowe Nyagasani uri umwami w'abami, Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ubushobozi n'imbaraga n'icyubahiro, yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere, by'aho abantu baba hose, ibishyira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko Nyagasani wa mutwe w'izahabu ni wowe, kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanyije n'ubwawe gukomera. Kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu bw'imiringa butegeka isi yose, ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma, kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura. Kandi nk'uko ubwami bw'ibyuma, tugomba kuzirikana ubwami bw'ibyuma rero ni ubwami bwa Roma, umurwa wa Romulisi. Umurwa wa Roma wubatswe na Romulisi muri 753, ubwo n'imbere ya Kristo, aba umwami wawo wa mbere.
nyuma hakurikiraho abami 8 bigarurira imihana yose izengurutse Roma. Icyakora babaye imburambabazi, batwaza abantu igitugu cyane. Ku ngoma ya 8 abantu baragoma, bahanga repubulika nko muri 500 ubwo n'imbere ya Kristo. Repubulika yabo ikomeza kugara buhoro buhoro, yigarurira ibihugu, igera n'i Babuloni, muri Afurika, mu Burayi ndetse no mu Bwongereza. Mu 168 ubwo n'imbere ya Kristo. Kandi mumenye ko icyo gihe imyaka yabarwaga bamanuka bajya hasi. Batsinda Bagiriki ku rugamba rw'Ipidiyana, bahangura ubwami bwahoze ari ubwa Alexandre. Bamaze kumenagura ubundi bwose, bashyiraho Pax Romana. Ubwami bwa Roma bwari icyuma koko, kuko mu bwami bwose aribwo bwakabije gukomera no kuramba, bukagera muri 476 nyuma ya Kristo. Noneho ubu rero noneho byavuye mbere ya Kristo. Noneho Kristo avukira muri iyi ngoma, yavukiye muri iyi ngoma. Twabonye ukuntu Kristo avuka, ukuntu byagenze. Herode ngo yakoze nk'ubupapa. Murebe uko ubupapa bwakoze, namwe murabyumva kandi murabisoma kandi mwaranabyumvise. Herode rero ashaka kwica Yesu, ariko ntibyashoboka kuko Imana yo mu ijuru ntabwo isuzugurwa kandi ntiyicwa. Byarakomeje rero nyuma ya Kristo. Muri uwo mwaka niho bwahanguwe n'ababarobaro b'amoko ataramwe aturutse mu bihugu by'amajyaruguru, baba inkomoko yo kudahuza kw'Abanyaburayi. Kugeza na n'ubu amoko 10 yateye mu bwami bwa Roma nibo kimezamiryango y'amahanga ari mu Burayi ubu. Ayo moko niyagereranya ubwami bw'amano yo ku birenge, ibumba n'icyuma. Noneho dusobanukirwa ibi bintu. Ayo mahanga rero niyo yakomeje kurwana, ariko noneho hagiye kwimuka ubundi bwami. Ibi twemeza rero noneho ko tugeze mu manoko. Igishushanyo, turebe ukuntu igishushanyo noneho kigeze mu mano. Ubwo twamanutse mu bwami bw'izahabu, ifeza, umuringa, icyuma. Noneho bigeze hasi bivangwamo n'ibumba. Reka turebe ukuntu tugeze rero igishushanyo kigeze mu ibumba rero. Urabisoma muri Daniyeli 2:43 ngo ntibazafatanya. Yesu nawe yahanuye ko mu minsi y'imperuka hazaba amahane n'amatage mu bantu, bangana, bicana, badashyira hamwe. Nta wahakana ko tugeze muri ibyo bihe. Matayo 24:6 kugeza ku 13 naho harabivuga. Igishushanyo cyaremwe mu byuma by'uburyo butari bumwe kandi budahwanije agaciro, uhereye ku izahabu ukageza ku ibumba. Ibyo ni ukugaragaza uburyo abantu bazahenebera mu by'umwuka uko ibihe bihaye ibindi. Ntiduteze kubona abantu bakira ubwo butumwa buhamye bw'iby'umwuka. Izo ngoma zose uko zakurikiranye zashushanyaga ukuntu muri ubwo bwami itorero ry'Imana rizajya rigenda rihenebera, ariko ngo ntabwo duteze kubona ukuntu ubwo bwami buzakira ubwo butumwa bwiza bw'iby'umwuka. Igishushanyo Nebukadineza yarose, tubonye ubwami bune yarose ko buzakurikirana kuva ku bwami bwe bw'izahabu. Twabonye ubwami bw'izahabu bwa Nebukadineza i Babuloni. Twabonye ubwami bw'ifeza, amaboko n'igituza, ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Twabonye ubwami bw'Abagiriki
ari wo muringa, ubwami bw'inda n'ibibero. Twabonye rero ubwami bwa kane bw'icyuma ukuntu Babuloni yategetse, ariko ikaba imburambabazi. Baza gushaka guhirika ingoma y'Imana, ariko ingoma y'Imana ntigihirikwa. Nuko rero bigeze muri biriya bihe icyuma ntabwo ubwo bwami bwaje guhanguka rero, ahubwo bwarahagaze kugeza igihe bwongeye gukomereza, aribwo bwami turimo uyu munsi. Turi mu ngoma ya Roma, turi mu bwami bwa kane. Nta bundi bwami buzakurikira ubwami bune uretse ubwami bwa Kristo, ari ryo ryabuye rizamanuka rikajanjagura. Ubwami bwa Roma urebe igihe bwabereyeho. Ubwa mbere bwabayeho ariko buza guhagarara kubera impamvu yuko haboneka rero ya mahanga yakomeje kujya azenguruka, ariko bwongera kugarukira ubwami bwa Roma. Ubu turi mu ngoma y'Abaroma, kandi buri ngoma yose twagiye tubona yuko hagiye habamo abantu b'Imana bagomba gusobanura iby'Imana. Ni ukuvuga rero ngo ubwami bwose burimo itorero ry'Imana. Ntabwo ubwami bushyirwaho n'Imana koko, ariko ibushyiriraho kugira ngo yigaragarizemo. Impamvu yari itangiye urugendo rw'abana b'Imana, yagira ngo yigaragarize muri ubwo bwami. Imana rero yigaragariza mu bwami. Uribuka ibyo yabwiye umwami wa Giputa, Farawo, mu Baroma 9 uharebe, yaramubwiye ati cyatumye nkwimika kwari ukugira ngo nkwerekanireho imbaraga zanjye. Hari ukuntu ishobora kukwimika ishaka kukwerekaniraho ibibi cyangwa ibyiza, ariko icyo tuzi muri buriya bwami bwose Nebukadineza yarose kiriya gishushanyo, buri bwami bwose bushyirwaho n'Imana kandi kugira ngo yigaragarizemo. Mwabonye ukuntu mu bwami bwa Nebukadineza yigaragaje ubwo bashakaga kurimbura itorero ry'Imana, babacaniye umuriro wo kubatwika, ariko Imana yo mu ijuru irigaragaza nk'uko Imana yo mu ijuru yari yamusobanuriye ibihishwe. Kuki atatekereje icyo kintu? Ibi ntabwo ari amateka byabayeho, ntabwo ari amateka atagira icyo asobanura. Dufite ibimenyemenye byacu. Ubwo rero ubwami bwose bushyirwaho n'Imana kugira ngo Imana yihishuriremo itorero ryayo. Niyo mpamvu uzasanga ubwami iyo butangiye kwishyira hejuru bugashaka gukuraho rya torero ry'Imana, dore ko aba ari abantu bakegene, kugira ngo ariyo yimikwa yonyine. Ubwo noneho baba bashatse kwiyimika kuko baba bakuyeho uko Imana yabimitse. Ntabwo rero icyo gihe bigezaho burahanguka, mujya mubireba. Nimubona ubwami bugezeho mugashaka kwishyira hejuru, mujya mumenya ko kabaye rero, mujya mutegereza amahane, haba hari impamvu. Ubwami bwa kane rero twabonye ko nta bundi bwami buzabukurikira, kandi tubonye yuko tugeze mu mano, igice cy'ibyuma n'ibumba bivanze. Ngo niko iryo torero rivivanga n'urubyaro rw'abantu, ariko ntibazashiraho. Ntabwo ibumba n'icyuma biteze gufatana. Itorero ry'Imana iteka ryose ribariro. Abantu bubaha Imana barahari kandi bashaka Imana. Niyo mpamvu rero muri ubu bwami bwa kane reka tugenzure icyo Imana yashatse kuvuga. Iki gishushanyo n'ubundi kigereranya ibihe tugenda tunyuramo muri ubwo bwami. Muri ubwo bwami habayemo harimo ibihe 7. Ibi bihe 7 rero itorero ryahagazemo rikajya rihagararamo rinyuramo muri ubwo bwami. Itorero ryo mu Efeso twabonye ukuntu ryashyizweho n'uburyo ryahanguwe, kandi ntirihanguka ahubwo rirakomeza rikimukira irindi. Tubona ukuntu rero ibi bihe 7 byagiye bikurikirana, ariko muri ubu bwami bwa Roma ku ngoma ya kane, mu gice cy'ibyuma bivanze n'ibumba tugezemo, mu gice cy'ibyuma n'ibumba tugezemo uyu munsi, turebe naho uko byagenze. Tugeze mu gihe cya 7, nta kindi gihe cya 8 kizabaho. Igihe cya 7 mvuga ni ibyo abantu bita ngo ni amatorero 7. Ntabwo ari amatorero, ahubwo ni ibihe binyuraho kugira ngo nabyo byigaragarizwemo itorero ry'Imana. Nk'uko twabonye mu gihe cya mbere Efeso yagaragarijwemo, za Simuruna zagiye zigaragazwa, za Sarudi zagiye zigaragazwa, za Perigamo zose twagiye tubona, kugeza kuri iri torero kuri iki gihe turimo cya Laodikiya, nacyo gifite itorero ryacyo.
itorero ryacyo ni itorero rifite ukuri kose. Imana ihishura ukuri kose ikaguhishurira itorero ryayo. Niyo mpamvu uzabona iyo habonetse ibishya ubwami buriho bushaka kubirwanya ngo aribwo bujya hejuru, ariko nta bwami bushobora kujya hejuru y'Imana. Ubwo rero ubwami bw'Imana bugiye kwimikwa nk'uko byavuzwe. Tugeze mu gice cy'ibyuma n'ibumba, hagiye kumanuka ibuye rigiye gukubita icyo gishushanyo. Tubitegereze niba bitazabaho, cyangwa dukomeze dukurure ubu buhanuzi uko bwakurikiranye. Niba butarabayeho tumenye ko nta bizabaho. Turebe ubu buhanuzi uko bwatangiye, turebe naho bugeze uyu munsi. Abantu bakuze bahari, bari bahari, n'umwana uriho uyu munsi arabizi, hari ibyo yasanze. Uko byavuzwe niko bikurikiranye. Ubwo rero ubu bwami hagiye kumanuka ibuye rizakubita icyo gishushanyo. Impamvu rizagikubita cyose rero ntabwo kizaba kikiriho cyose, noneho buzaba ari ubwami bwa kane. Ariko impamvu rizakubita icyo gishushanyo ni uko muri ubwo bwami bwose hagiye habamo abigomeka ku Mana, kandi nubwo bacyuye igihe cyabo, ariko hari igihe kizagaruka bongere babibazwe. Buri wese azazira ibyo yakoze muri ubwo bwami. Ntabwo isi izahagarariraho, nubwo hari abantu bavuga ngo iyo umuntu apfuye ngo ibyo biba birangiye. Ntabwo biba birangiye. Twahawe igihe cya Laodikiya, noneho Laodikiya ibura na kimwe ishimwa, ariko igirwa inama. Igirwa inama kuko Laodikiya cyari igihe cyo kwinjizwa mu rubanza nk'uko Daniyeli yabibonye. Daniyeli yarabibonye, arabwirwa ngo igendere n'iby'igihe gishize kera, ariko uzahagarara mu mugabane wawe. Yari kuwuhagararamo ryari? Zatangiriye mu basinziriye, ziza no mu bariho. Igihe zatangiriye mu basinziriye rero, izina rye ryagezweho mu rubanza, Daniyeli ahagarara mu mugabane we. N'abandi bose bakoze neza bahagarara mu mugabane wabo, n'abakoze nabi bahagarara mu mugabane wabo. Abo nibo bagiye guhagurukana none. Ryabuye nirimara kumenagura, hazaboneka bwa bwami bongere bagarurirwa imirimo yabo bakoze. Abakoze imirimo myiza bazagarurirwa ingororano. Abakoze imirimo mibi bazabona ibihembo byabyo. Ntabwo umuntu apfa ngo birangire inshuti. Igihe kizagera ibintu bigaruka uko byabaye. Abakinisha ubwami rero, abakinisha ubuhanuzi, baba bikoraho. Mukurikirane uko iki gishushanyo cyahagaze, murebe n'igihe cyatangiriye naho bigeza, n'ukuntu ubuhanuzi bwagiye bukurikirana, n'uko ubu buri gukurikirana. Tugeze mu gice cy'icyuma n'ibumba, tugeze mu mano rero. Amano bivuga iki? Impamvu igice cy'ibyuma n'amano ni ukuvuga ngo ni urwifatanye. Abantu bazashaka guhuza ibintu, guhuza abantu, ariko ntabwo wafata abantu ngo bahuze bishoboke. Ntabwo itorero ry'Imana rero ryahagararamo, kuko ntabwo rishobora kwihuza n'isi. Itorero ry'Imana riba rifite umucyo wose. Itorero ry'Imana ntabwo isi igomba gutegeka ijuru, ntiyobora ijuru, ahubwo ijuru niryo riyobora isi. Nk'uko abonye b'abapfumu n'abakonikoni bananiwe gusobanura ziriya nzozi, noneho Daniyeli akabonekaho kuzisobanura, kuko ari we wari ufite ukuri kose. Imana rero tumenye ko mu bwami bwose ibifitemo abantu bafite ukuri kose, kandi ibyo ngibyo ntabwo bizahagarariraho. Ubwami bwose buzahabwa icyo bwakoze. Abakoze nabi bazabihanirwa, abakoze neza bazagororerwa. Reka rero buri wese ashishoze, ashyire ubwenge ku gihe. Hari igihe Satani ajya yivanga agashaka guhuza ibidahuzwa, ariko buri muntu wese agomba gushyira ibintu ku gihe, akareba uko byagiye bikurikirana, akabona ko nawe byanze bikunze bizamugeraho. Nta kidashoboka rero, birashobotse. Tugeze mu bwami bwa kane, kandi tugeze mu gice cy'ibyuma n'ibumba mu mano. Ubwo rero Imana yo mu ijuru izakomeza kugenda ibisobanura. Reka dukomeze dutekereze kuri iki gishushanyo, dutekereze no kuri ibi bihe birindwi, dutekereze n'iki gihe cya karindwi ko ntacyo cyashimwe, ahubwo Imana ikatugira inama. Inama yatugiriye rero yatwinjije mu rubanza, kugira ngo umuntu wese izina rye rijye mu rubanza, ibyo yakoze bijya ku mugaragaro, ibyiza abihemberwe. Ubu rero turi mu gihe cya Laodikiya, igihe cyo guca urubanza.
hari ya nama twagiriwe n'iyigezweho. Twarabibonye ukuntu byatangiye mu gihe cya Salomo, hubatswe urusengero rwa mbere rwubatswe rufite icyo rugereranya abantu b'Imana. Urwa kabiri bamaze kurusenya urwa mbere, abantu mwabonye ukuntu bahunze kubera ubwishyire hejuru bw'ingoma. Urwa kabiri Daniel abwirwa ko urusengero rwa kabiri rugiye gusanwa ubwa kabiri, ariko urwo rusengero rukazarusha ubwiza urwa mbere. Ntabwo ari uko rwarurushaga amazahabu, ahubwo ubwiza rwarurushaga nuko Yesu Kristo yari agiye kuzamo akirukaniramo abadayimoni, agakirizamo abantu indwara, akazura abapfuye. Ubwo rero n'ubundi yaraje ntibabimenya, ariko bene byo barabimenye. Na n'uyu munsi uwo mucyo niwe ukirasira abantu, ariko barabwirwa ngo ubwo buturo buzongera busenyuke, kandi ntabwo buzongera kubakwa kugeza igihe umurimbuzi azazira. Kuva ubwo bwami bwasenyuka n'ubundi bwongeye gusenyuka, nta rundi rusengero rwongeye kubakwa. Hubatswe uruherero. Yarababwiye ati uru rusengero mureba ngiye kurusenya kandi nzarwubaka mu minsi 3. Urwo rusengero nirwo yasizeho, kuko insengero batambiragamo ibitambo zari zivuyeho. Ubu hari umuntu ugitamba ibitambo? Ari urusengero rukibaho rugitambirwamo ibitambo? Ubu umuntu yakubaka ubuturo bwera mu rusengero sheki nikabonekamo? Ubuturo bwa mbere bwubatswe ari ubwo guciramo, gutamiramo abanyabyaha ibyaha, kuko byashushanyaga Yesu uzaza akaba umutambyi akaba n'igitambo. Niyo mpamvu yaje n'ubundi ntibamumenya, aje muri urwo rusengero rwa kabiri, ariko arusigira abantu ari umusaka kuko batamumenye. Ubuturo bwimurirwa mu ijuru. Mwabonye ko umwenda watabutsemo kabiri, bivuga ngo birarangiye. Ibyo mu isi byari birangiye, ibitambo byimuriwe mu ijuru. Niho byahereye mu cya 844, niho urubanza rwatangiye, niho Laodikiya yatangiye kubaho. Abantu bagirwa inama, binjira mu gihe cya Laodikiya cyo guca urubanza. Ubu rero imanza ziri gucibwa, buri muntu izina rye rigezemo agomba kumenya ibye. Ibi turabivuga tubihamya kuko hari abo byakorewe, hari ibihamya, hari n'abahamya, hari n'ubuhamya. Ntabwo tuvuga ibintu bitakozwe, n'abambere bagiye babihamya nuko byakozwe. Urebe uriya mugani w'abakobwa 10, Matayo 25. Abakobwa 10 binjiranye nawe mu buturo, ni ba bantu bo mu 1844, ba bakobwa 5 b'abanyabwenge bari binjiranye n'umukwe. Nicyo byashushanyaga. Abantu barikanze ngo Yesu agiye kuza, nyamara bazamuka umusozi ngo bagiye kumusanganira, ariko siko byari bimeze. Ahubwo n'ubuturo bwo mu ijuru bwari bugiye kwezwa. Bavuga ko ari isi, barasomye ubuhanuzi babusoma nabi, babona ko ubuturo bwera buzezwa, bagira ngo n'ubuturo bwo mu isi, ariko ntibamenya ko ari ubwo mu ijuru. Ubwo muri icyo gihe rero abakobwa 5 b'abanyabwenge na 5 b'abapfu, ni ukuvuga ngo hari abazamutse bitaye kugira ngo batarimbuka, ariko ntibita kucyo Bibiri yivuga. 5 b'abanyabwenge rero bageze ku musozi, ibyo bitabayeho itariki ihise, batangira gutekereza uko bigenze. Nkuko babakonikoni byabananiye kubisobanura, Daniel akabisobanura, niko babakobwa 5 n'ubundi bagiye ahiherereye babaza Imana bati bigenze bite. Imana ijuru rirakinguka, umugabo Edison yagendagendaga mu bigori, noneho umucyo urarasa, abona Yesu avuye ahera, agiye ahera cyane. Abwirwa ko igihe cyo guca urubanza kigeze, ubuturo bwejejwe atari ubuturo bwo mu isi, ahubwo ari ubuturo bwo mu ijuru, rya hema riba mu ijuru aciramo imanza. Umutambyi yatangiye umurimo w'icyo gihe, ariko abantu banze kwinjira mu rubanza. Na n'uyu munsi iyo umuntu yinjiye muri ubwo buturo abonamo imbabazi. Birahari mwivuga, mwijijisha abantu ngo mubabwire ngo Yesu yarapfuye, ngo ntabwo yazutse uko ari. N'ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo abavuga ko Yesu yaje adafite umubiri, abo nibo bahanuzi b'ibinyoma. Yesu yaje afite umubiri kandi yasubiye afite umubiri. Na n'uyu munsi rero ibyo biragaragara, ubwo buturo bwera burinjirwa, abantu imanza ziri gucibwa bakababarirwa. Ibyo birahari rwose. Kwihutire kugira ngo ducirwe urubanza tubabarirwe, isi itarahinduriza. Reka rero buri wese yumve ko urubanza ruhari kandi rugiye kurangira.
ubwo Satani azafata abantu agashaka kubigarurira, agashaka kubafatanya, ntabwo bishoboka. Ubwo hazabaho urwiyunge rw'amadini na leta, niko tubisoma. Aho niho kureba icyo gishushanyo bizaba bigeze. Ni igishushanyo gihwanye n'ikindi. Niho rero Nebukadineza yiremeye igishushanyo. N'ubu igishushanyo kizaremwa, turabisoma. Igihe muzabona urwiyunge rw'amadini na leta, icyo ni igishushanyo bazaba baremye. Kukiramya rero, aho niho tuzamenyera ukuri ko ariko. Ikibabaje ni ikintu kimwe, nuko muri uko kukiramya n'ubundi bizaba byararangiranye abantu. Kizaramya n'ubundi abamaze gukurwa ku mugabane w'igiti cy'ubugingo. N'ubundi abatazayiramya ni babandi binjiye mu buturo bwera bakababarirwa. Niyo mpamvu nakwifuriza abantu ngo akagahe gatoya gasigaye buri muntu wese yinjire mu buturo bwera babarirwe, kugira ngo Imana rwose yakire ubugingo bwe. Ibyabayeho n'ubu biriho kandi bizakomeza kubaho kugeza iryo buye rimanutse. Icyo gishushanyo rero cyagereranyije ubwo bwami bwose. Twabonye uko bwakurikiranye, tubonye naho tugeze, kandi tubonye icyuma n'ibumba impamvu zabyo ni ugufatanya ubwami bwose. None rero buri muntu wese yiyarure, yinjize izina rye mu buturo bwera, kugira ngo Yesu amubabarire, azabone ubugingo buhoraho. Imana itanga ubugingo, umuntu yimikira Imana hano mu isi kandi akayimurira mu isi. Ntabwo Yesu azaza aje guca urubanza, ahubwo azaba aje gusomera abagiye mu rubanza. Uko wimuriye Imana hano, uko wimikiye Imana hano. Dufite ibimenyetso byinshi bigaragaza igihe kirangira ry'imbabazi ko gihari. Dufite ibimenyetso byinshi. Usome n'Abatesalonike 2:2. Urasanga ijambo Yesu yabwiye abantu ati, nimubona. Ntabwo Yesu azaza kwimura Imana kutabanje kubaho. Icyo ni igihamya dufite, ni ikimenyetso dufite simusiga cyo muri ubu bwami bwa Roma, cyo mu gihe cya Laodikiya, cyo kugaruka kwa Yesu. Ni igihe ntashidikanywaho. Ntabwo Yesu azaza kujya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya mugoma atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Byabayeho. Munyabugome yarihishuye ati, ninjye munyabugome nayobeje abantu benshi, ngiye gusa n'ubashakira amahoro, ariko ntabwo azaba ari amahoro. Ariko utazandamya azahigwa, ariko nanjye uzandamya nyuma Imana izamuhiga. Reka dutegereze rero ibyo bintu uko bizakurikirana. Ninde waramye umuntu hari Imana yo kuramwa? Icyo ni cyo Meshake na Abedenego na Sadoraka bakoze i Babuloni, igishushanyo banze kukiramya, ariko ni igihe cyari kigeze cy'Imana igiye kwihishura. Na kiriya gihe n'iki gihe rero ni igihe Imana igeze cyo kwihishura. Ndasaba Imana kugira ngo buri wese yinjira mu buturo bwera, Imana imanzi imwihishurire, ayihishurire umutima we, nawe imanzi imwihishurire, kugira ngo nimara kumwihishurira ibone kwihishurira isi. Ntabwo ibuye rizamanuka Imana itamanje kwihishurira isi. Reka dutegereze ubuhanuzi nk'uko bwatangiye kandi bukaba bugiye gusohora, buzasohora koko. Imana ihe buri wese kugira ngo yumve neza kandi abashe gusobanukirwa, kugira ngo buri wese yite kuri iki kintu, kuri ubu buhanuzi, amenye aho ubuhanuzi bugeze, amenye aho isaha itugeranye, buri wese akuremo ake karenge. Imana idufashe kandi tugirire neza mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze Mana ishobora byose, Mana waremye ijuru n'isi, ukarema n'ibiriho, ibikubaha n'ibitakubaha. Ni wowe uzi uko uzabigenza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Igishushanyo wahagaritse ukerekana Nebukadineza, icyo gishushanyo rero cyakomeje imirimo yacyo. Ubwami bwagiye bukurikirana, none tugeze mu bwami buheruka. Turagusaba kugira ngo rwose amazina yacu yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Utwemerere rero kugira ngo amazina yacu yandikwe mu buturo bwera, kugira ngo rwose ibyacu bikemurwe nawe, duhabwe imbabazi nawe, kugira ngo kuri uriya munsi twere kuzaguhunga, ahubwo tuzabane nawe.
urakoze kuko ubyemeye, wemeye ko tukuvugira kuri iyi saha. Ukomeze wihishure nk'uko wihishuriye abanyabwenge b'i Babuloni, ukomeze wihishure nk'uko wihishuriye mu bikomangoma byakurikiyeho, ukomeze wihishure muri iyi si, ubwami bwawe butaramanuka rwose haboneka abo gukirizwa mu bwami bwawe. Urakoze rero, ubushake bwacu bukomeze bubane nawe kugeza igihe uzazira tukigutegereje, tubigusabye mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze, amen. Iri jambo ry'Imana tubonye muri Daniyeli 2, ukuntu Imana yeretse Daniyeli igishushanyo kigahagarara aribwo bwami buzakurikirana. Tubibonye no mu busobanuro bw'ibya Daniyeli ku ipaji ya 26. Nuko rero ibi byigisho bizakomeza gukurikirana, hazaboneka ubusobanuro nyabwo bw'iki gishushanyo, kandi byose bizakurikirana. Ufite ikibazo azajya tubaza, azabariza kuri iyi nomero ya telefone 078 14 57 220. Izo nizo nomero mubasha kutuboneraho kugira ngo tubasobanurire ibisigaye ibyo mutumvise, kandi dukomeze tubigendamo neza mu izina rya Yesu.